Rero nk'uyu munsi ahangana none tugarutse ku kibuga neza Stade Ivambiro ku bantu bahiruka kera cyane. Ariko murabona ko ubu ngubu dusigaye dufitemo na pasiparumu, ibintu byaje kugenda neza. So rero Olivier El Maestro agiye kumfasha tuvuge ekipe yari izwi icyo gihe, niturangiza wenda turaza kureba undi muntu twegera hano muri bano bakinnyi aduhereze ekipe iriho ubu ngubu. Yes, hari ikipe yabanje y'abajama bakinaga umupira kabisa bigacika, bahuye na za Kibuye, byumba zadusuye n'ibice biduturanye nka za Bisesero. Turahera mu izamu tugerageze gushyiraho 11 beza twabonye, tugerageza kwibuka ko baba barusha abandi. Namwe turabizi neza ko muri comments zanyu muzatwunganira mutubwira abandi bakaye twarashyizemo tutashyizemo. Alright. Yes, ntawakwibagirwa mu zamu, umuzamu bitaga Kaliste yakeperaga Gishori. Nimero nibura ya kabiri mu izamu ntawakwibagirwa Manudi wakeperaga yeto. Manudi ndamwibuka. Muri defense ntawakwibagirwa mu defense bitaga Joke Damas.